Ni Betty MTV ngarutse mbasuhuza muri abantu banjye ndabakunda nabasezeranyije byinshi Uwiteka namfasha byose nzabibagezaho ariko uyu munsi nabateguriye isomo rigendanye n'ikimenyetso cyo guteranya ikimenyetso guteranya niryo somo uyu munsi ngiye kubigisha. Ese guteranya ni iki? Guteranya ni iki? Nkunda imibare, imibare ni myiza. Tuyikunde ahantu hose mu kazi kose umuntu akora, umuntu akoreshamo imibare. Niyo mpamvu isomo ry'imibare naryibanzeho cyane. Tugiye kwigana rero kino kimenyetso cyo guteranya. Guteranya ni iki? Bana, guteranya ni iki? Guteranya ni ukuba wari ufite ibintu runaka, tuvuge urugero, wenda wari ufite urugero, wari ufite zino ngwa eshatu uzifitiye ariko ubona ntizihagije, urangira uvuga ati reka nze nongereho izindi wenda ebyiri. Ese ubu mu kiganza cyanjye harimo ingwa zingahe? Ubu ufashe ikintu wari ufite hano ukacyongeraho ikindi, tuvuge ni urugero, wenda tuvuge ufite ano makayi atatu aje papa yaguhaye, amaze kuguha ano makayi atatu ugiye kuvuga ati mama maitresse cyangwa mensiye yambwiye ngo umpa ayandi makayi abiri, akakongera ni urugero iyindi kayi, akongera akakongera nanone iyindi kayi, ukahita uvuga ati ariko uriya muri marete yanjye harimo amakaye angahe, ukayabara imwe abiri atatu ane atanu. Guteranya rero ni ukuba wenda tuvuga wari ufite nka kereyo, wenda ufite kereyo izi ebyiri gusa, noneho ukavuga ati zino kereyo ebyiri ntabwo ibintu bampaye izindi ebyiri, mama cyangwa papa cyangwa tonto cyangwa tantine akakuzanira ayandi makereyo ayangaje, ayandi makereyo atatu, ugahita uvuga ati harya aya yose aya ni angahe, rimwe abiri atatu ane atanu, aya makereyo yose akaba abaye atanu. Guteranya ni ukuvuga wenda tuvuga wari ufite amabike wenda muri marete yawe abiri, noneho ukavuga ati mama maitresse yankunze kubera nabitsinze naba uwa mbere, nagize amanota menshi ndi umuhanga, ndamusubiza anyongeye ayandi mabike ayangaje aje, uti aya yose ari muri marete yanjye aba ayangaje, ukayabara imwe abiri atatu ane atanu atandatu, ukamenya yuko guteranya ni ugufata ikintu ukongeraho ikindi, wenda ukavuga ati wenda nefite intoki wenda gutya eshanu, sibyo zino ni zingahe? Murabizi ko ikiganza cyacu kigira intoki eshanu, reka tuzibare ture ko ari eshanu, rumwe ebyiri eshatu enye eshanu, noneho bakakubwira ati ongeraho izindi ntoki eshatu, ukahita ugira gutya ukagira gutya uti eshatu gutya, ukahita uzongeraho gutya ukahita uvuga ati harya ubu intoki zanjye zose zibaye zingahe, ukazibara izi ni eshanu urabizi ugahita wongeraho esheshatu zirindwi umunani, ukamenya ko zibaye intoki umunani. Guteranya babyandika gutya, ni akamenyetso wandika akarongo kamanuye ukongeraho akandi kamenyetso gatambitse, aka niko bita akamenyetso ko guteranya, aka niko bita akamenyetso ko guteranya. Hano rero kuku des enfants ça va, nabateguriye imodoka, si ukunda imodoka mama na papa bafite imodoka, nabateguriye imodoka nutsinda imibare neza ukamenya kuyiteranya ndahita nguha ino modoka uhitemo ishaka, urahitamo imodoka ushaka sibyo? Twagiye kandi uyu munsi ngo mwihaye ibintu byo kurangara, niko ayiva bite byawe kuri murangara sheja ishema ndabarega kuri mama ndabarega. Twakurikiye rero ni murangare, tugiye kwiga guteranya hano mu modoka. G
hano mu modoka harimo umuntu umwe hano nge hajyamo abandi babiri mu modoka hajemo abandi bantu babiri uyu muntu umwe turamushushanya n'akarongo kamwe aha hiyongereyemo mwaragendaga mwigiriye mu mujyi muragenda mugeze gutya kuri Simba hahita hazamo papa ashyiramo undi muntu ashyiramo nanone n'undi muntu ashyiramo abantu babiri ubwo muri ino modoka ashyiramo abandi bantu babiri muri iyi modoka harimo abantu bangahe kurikira umbwira abantu barimo reba ukuntu ba bantu rero tubabara tuhita tuvuga hano harimo umuntu tuka rimwe kabiri gatatu rimwe kongeraho kabiri bihwanye na gatatu dore ukuntu bihwanye tuyandika gutya aha isomo riratangiye mutaranga kurikirana wihe kureba ku ruhande cyangwa mugenzi wawe akubwira ngo urimo urareba iki warebye mwarimu ukareba mu mametresi wawe ugukunda uzi ukuntu mbakunda ni kayiva mbakunda kubi shema isheja mwese ndabakunda cyane kurikirana rero turebe hano harimo abantu umwe babiri tugiye kongeraho cya kimenyetso cyo guteranya ngiki guteranya tugiye kongera mu modoka hagiye kuzamo abandi bantu babiri aha umwe babiri aba bantu bahwanye bangana na bangahe bihwanye bivuga ngo ba bantu barangana na bangahe ngaho tubabare umuntu umwe babiri batatu bane barangana na bane ufata twa turongo twose ukaduteranya kwa turongo twose ukaduteranya ntimukarangare kubera umwana uzaba uwa mbere nawe urabyumva ni shokora harya shokora yawurute twagiye hano harimo abantu bangahe batatu umwe babiri batatu guteranya dore cya kimenyetso cyo guteranya ngiki guteranya abantu babiri umwe babiri babaye bangahe tugiye kubateranya rero ducamo akarongo mu ishuri uzarebe mama metrese ukurikirane na beti emutivi ducamo akarongo rimwe kabiri gatatu kane gatanu bihwanye n'uturongo tubiri dutambitse n'abantu batanu muri na vuwatiri muri iyi modoka harimo abantu batanu aha hano muri hari harimo abantu bane muri iyi vatiri hari harimo umwe babiri batatu bane kongera hazamo abandi bangahe babiri umwe babiri tugiye kubateranya kubera kino kibi aba ni ugufata uyu ukongeraho tugiye kubateranya kurikira umwe babiri batatu bane batanu batandatu bihwanye bayandika gutya n'abantu batandatu ha muri ivatiri iyi ha kandi twakurikiye muri abana beza muri beza ka karirimbo baririmba ngo tururututu shapo pwenti monami emarade tururututu shapo pwenti jento eregerira shibuli shibula monami emarade shibula jento eregerira kurikirana utazarangara kurikirana hano harimo abantu batanu umwe babiri batatu bane batanu ha muri iyo modoka y'imigenda harimo abantu bangahe batanu kimwe nka zino ntoki hahita hazamo abandi bantu babiri umwe babiri baba bantu bangahe bihwanye n'abantu bangahe reka tubibare kurikirana kwa beti emutivi tubibare umwe babiri batatu bane batanu
batandatu barindwi gishushanye turongo udushushanye neza nurangiza uduceno hano harimo abantu barindwi gishushanye turongo turongo gutye rimwe kabiri gatatu nurangiza utwo turongo ugende uvuga ngo utubara gutye kugira ngo utaza kwibeshya kugira ngo utaza kwibeshya hano harimo abantu bangana hari harimo abantu batandatu baragenda baragenda papa atwaye imodoka ameze gutya ashyiramo vitesi akora ku muriro aragenda araterera arangije aramanuka agera ahantu arahagarara ashyiramo abandi bantu babiri hari harimo abantu umwe babiri batatu bane batanu batandatu papa aragenda ahita ashyiramo abandi bantu babiri umwe babiri ni uguteranya abo bantu baje mu modoka ya papa babaye bangahe abo bantu muri ino modoka ya papa bihwanye n'abantu bangahe bihwanye n'abantu bangahe ukabara umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani bihwanye n'abantu umunani umunani twarawize bawandika gutya aha muri ya modoka ya mama ya jone yaratwaye abatonto n'abatantine barindwi sinambwiye ngo tujye tubara abantu bari mu rugo tumenye kubara baragenda bagiye kuri convention hahita hajyamo abandi bantu babiri babaye bangahe reka tubabare umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi bateranyijeho ni ukongeraho abandi bantu umwe babiri bose bari mu modoka ni bangahe nicyo kimenyetso cyo guteranya ni bose byose bose ni bangahe umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani icyenda ni icyenda hari imodoka urayibona ifitemo diregisiyo ikagiramo gutya n'intebe z'umukara irimo abantu umunani murawuzi umunani bawandika gutya irimo abantu umunani umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani muri iyo modoka baragiye gutya baramanuka bagiye mu majyepfo baragenda gutya barenga gutya kuri nyabarongo murayizi nyine noneho bahita bashyiramo abandi bantu babiri ubwo ni bangahe umwe babiri tujye kubateranya kurikira nturangare ntukarangare kesi kurangara bibi gukurikira mama metresi sebo umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi umunani icyenda icumi hari harimo abantu icumi iyi mibare turayizi neza aha hano hari imibare iburamo haraburamo rimwe na kabiri aha rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi aha tugiye noneho gukoma amashyi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi guteranya turabimenye harya guteranya babyandika gute mwa mama metresi guteranya babyandika ni akarongo bamanura bakongeraho bagatandikamo akandi iki nicyo kimenyetso cyo guteranya ufashe ikintu ukagiteranyaho ikindi bihwanye bakayandika gutya bihwanye na kangahe bihwanye guteranya bihwanye rero kwigisha abana imibare mu kinyarwanda ni byiza bituma batekereza
no mu rurimi rw'amahanga bagiye kwigamo nimba agiye kwiga muri français bien anglais ariko abanje kubimwigisha mu rurimi rw'iwabo bituma atekereza cyane birushijeho babyeyi mukurikirana Betty MTV murakoze kunkurikirana nibi nagira ngo uyu munsi mbagezeho dukomeze amasomo ni menshi nimukarangare nimukarambirwe twigane duterane inkunga murakoze muri abantu banjye ndabakunda cyane umunsi mwiza bye uwiteka bahumugisha bye.